Inama idasanzwe ya Ferwafa ingingo eshatu mu by'ukuri twavuga ko ari inama imeze ite itangasize ishusho kimwe. Urakoze cyane, ni inama ikomeye kubera ko irimo ingingo navuga ebyiri z'ingenzi. Kwemeza ingengo y'imari tuzakoresha mu mwaka wa 2024. Urumva ko ari ingingo ikomeye, ingengo y'imari niyo dushingiraho dukora ibikorwa byose. Ahandi rero ikomeye ni uko harimo n'amatora. Urumva ubushobozi n'ubuyobozi ni ibintu bibiri bikomeye. Harimo amatora y'amakomisiyo. Ingengo y'imari nk'uko mwayibonye twayemeje kandi yagiye yita cyane cyane ku kuzamura. Mwabonye ko ugereranyije n'umwaka ushize hiyongeraho 22%, kandi nk'uko byagaragaye ibintu byagiye byiyongera cyane cyane bijyanye no guteza imbere umupira w'amaguru, cyane cyane kugira ngo ibyiciro by'abatoya bikine, byitabire n'amarushanwa. Aho ngaho niho hagiye hava kuzamuka ndetse n'amakipe y'igihugu, ariko noneho n'ibikorwa remezo bijyanye n'umupira w'amaguru. Ariko mikore mwabonye ko naho twazamuye umubare w'abakozi, kwari abakozi batari bari mu myanya, nabyo byazamuye ingengo y'imari, bikaba rero tubona ingengo y'imari zadufasha kugira ngo ibikorwa by'umupira w'amaguru mu Rwanda bitere imbere kurushaho muri uyu mwaka, kurusha uyu mwaka turangije. Ibijyanye rero n'amakomisiyo twatoreye abayagize, nabyo ni ibisanzwe, ariko birumvikana ko hari komisiyo zari zicyuye igihe, hagomba kujyaho ishyashya. Abanyamuryango biyamamaje mwababonye uko bagiye bavuga ibigwi byabo, ubushobozi bafite. Turizera kuzira komisiyo nazo zaza kunganira komite nyobozi ndetse n'inteko rusange iba yatanze inshingano kugira ngo umupira wacu tukomeze kuwuteza imbere. Zari inama byiza ikomeye, siniriwe mvuga ku cyo kwemeza komisiyo sifuje, kuko nabyo mu rwego rw'abayobozi bemejwe. Ndumva zari izo ngingo ebyiri nini zirimo ni eshatu ntoya ya rukuzuza. Tugaruke ku bintu bibiri byonyine, ingengo y'imari. Ingengo y'imari mbere na mbere, mukurikije ibikorwa muzakora mu mwaka wa 2024, muri satisfied n'ubushobozi buhari cyangwa hari ibindi nyine ubwo byagakwiye kwamwe? Hari ikintu, hari ihame, hari ihame risanzwe mu bintu bijyanye n'ingengo y'imari, ni uko ubushobozi bukenewe iteka buhora ari butoya ku bikenewe. Ibikenewe byo umuntu akeneye, iryo ni ihame, bihora biruta ubushobozi afite. Nk'ubu murabizi namwe mujya mubigaragaza, ibibuga dufite turabafite ubushobozi, ibibuga byose twabitunganya tukagira ibibuga by'umupira ngo bimeze neza. Urumva tugize ingengo y'imari hari ibyo ngibyo twabikora, ariko hari abafatanyabikorwa benshi tubijyanamo, ariko murazi ko byose bitaratungana. Imipira inshuro tujya mu marushanwa, imikino ya gicuti dukina niyo twasohoka hanze, kongera guhamagara abakinnyi mu myitozo, ibyo twita training camps. Hari ibintu byinshi twakora birenzeho, ariko turumva ibyo twateganyije bihagije kugira ngo tuzatere intambwe, kubera ko cyane cyane twifuza gushyira ubushobozi niyo twagiye tubushyira mu bijyanye no kwita ku bakinnyi, cyane cyane ibyiciro by'abatoya, ariko n'amakipe y'igihugu kugira ngo bitabire, ndetse no kunganira hamwe na hamwe amakipe, cyane cyane ariya makipe y'abari munsi y'imyaka 20. Hari ibikorwa twagiye dutegura byo kunganira ubushobozi bw'amakipe. Perezida, mu gihe gito mumaze mutorewe izi nshingano, impinduka nyinshi muri gukora muri Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda, twavuga yuko ari kimwe mu biri buze kubafasha kugera kuri tageti zanyu, hanyuma muratubwira icyo muri kwishimira muri iki gihe mumaze. Murakoze. Mu by'ukuri nari nabivuzeho, mubona ko twagiye tumara igihe dukinisha amakipe makuru, haba muri za clubs ugasanga arakina ikipe nkuru, haba n'ikipe y'igihugu ugasanga ni ikipe nyine nkuru y'abagabo n'abagore, ariko ikipe z'abatoya ntizigaragare, ntizibe mu marushanwa, ntizigire shampiyona. Twatangiye gukina shampiyona bari munsi y'imyaka 20. Murazi ko byabanje kugorana, tubiganira n'amakipe tubisobanura, abantu bavuga ati n'ubushobozi bwo gutunga ya mbere buragoye, ya kabiri biragenda gute. Ariko turashimira cyane amakipe, kuko ubu ngubu ubona ko byamaze gufata, kandi biragaragara ko harimo abakinnyi beza, ndetse ubona ko rero banabakinisha no mu ikipe nkuru
bake bake kandi bagatanga umusaruro icyo ni ikintu twishimira yuko twabaje gutangiza ira championa yabari mu simyaka 20 ariko noneho no gutangira kwitabira amarushanwa ku bari mu simyaka 18 15 nkuko nabivuze twitabira amarushanwa yo mu karere ariko ibyo ngibyo birajyana noneho guhera kuba turishimira no ko twatangiye academy ubuno nuko mwari mubizi aho bari bari muri IPRC yanzu twaravuguruye yaruzuye ubu niho batangiriye muri uyu mwaka bari mu nzu yabo ndetse iracyafite muntu umwanya ku buryo dushobora gufata n'icyiciro gikurikira umwaka utaha bikaba umuco nitugire intake imwe cyangwa se icyiciro kimwe bigakomeza tukubaka umupira duhereye ku batoya ni ibintu byo kwishimira ibintu twakwishimira nuko ligue yaratangiye kandi mwabonye ko yatangiye kugira uruhare rukomeye mu kwegeranya ubushobozi turizera ko no muri discipline y'abakinnyi no muri competition no mu bindi bazagenda barushaho kugira uruhare kugira ngo umupira w'amaguru wacu ugire ubushobozi buhagije kandi ugire n'ubunyamwuga bwisumbuye kurushaho kandi twishimira ntago ari abakinnyi gusa nuko kugira ngo abakinnyi bakeneye abakeneye abatoza turatoza abatoza b'ibyiciro byose ndetse n'abasifuzi murazi ko twatoje mwabonye ko bari abana ba basifura neza bazabyiga bakamenya tuzakomeza tubabe hafi ikindi twishimira ni ikipe y'igihugu kuko ntiragira imikino myinshi ariko ibiri ya mbere twakinye mu gikombe cy'isi bitwaye neza ntago twabura kubashimira ngo dushimire n'umutoza n'abanyarwanda badushyigikiye bose muri rusange kugira ngo urwo rugamba turukomeze kubera ko ntabwo ari umupira w'amaguru gusa ibyo dukora byose iyo bibaye mu bufatanye bikabamo ishyaka bikakumva ko twabigeraho birashoboka namwe rero sinabura kubashimira kuko urugamba cyangwa se umupira w'amaguru ntabwo ushobora gutera imbere ntatangazamakuru mu gihe tumaze cy'amezi 6 dukorana numva ashimishwe n'uko dukorana kandi mbasaba ko twakomeza kugira ngo ubushobozi dufite tubushyire hamwe ahatagenda tuhavuge tugamije kubaka ibigenda neza tubishyiremo ingufu kurushaho ndumva muri make ari ibyo ngibyo navuga ariko nk'uko munayibona n'abanyamuryango urabona ko n'abandi bakunda umupira afite ubushake kugira ngo tuzamure umupira kurushaho Perezida uvuga ko umuntu atakijya kureba umupira azi ikipe iri butsinde ndetse na hano birumvikana twari hatowe komiseri mukuru arbitrage ese niki mubona cyakosotse mu bijyanye n'imisifurire ese nta tuntu duto duto n'ibindi tugihari neza controversial situations ku mastade ibi n'abantu batumvikanaho kimwe ese aho amakipe agenda avuga ati turibwe abandi bati twimwe amaokazio n'abasifuzi niki mubona mwakora kugira ngo bihashye cyangwa se niki mwakoze kugira ngo bigere aho bigeze ku buryo wabyishimiye uvuga ko bisigaye bisa naho bimeze neza urakoze cyane mu by'ukuri mbivuga navugaga ibintu bibiri hari icyo uvuze cy'imisifurire ariko n'amakipe kuba yihagazeho kutagenda ngo uvuge ngo hera ndahava nsinze byanze bikunze ari kuri ibyo by'amakipe kuyubaka biracyakomeza nubwo bigaragara ko shampiyona ifite uko yisumbuye igeranyije n'umwaka ushize ku bijyanye n'imisifurire urumva biterwa natwe tureba umupira ariko twakira nuko abantu babibona batubwira ko hari intambwe yatewe ariko imisifurire ntabwo iragira ku rwego twifuza icya mbere turacyatoza abasifuzi bivuze ko tudafite abasifuzi bahagije kandi bari ku rwego rwo hejuru bituma ndetse rimwe na rimwe ushobora gusanga ari za matchi usanga umusifuzi umwe agaruka kenshi wenda atari kugaruka kubera ko matchi yagize urwego runaka dukeneye kugira abasifuzi benshi ku buryo abasifuzi hanijya amakipe abivuga wenda atari nabyo cyangwa kuki hagarutse umusifuzi kandi atari kuba yagarutse ibyo ntigeza ko umubare w'abasifuzi bashoboye nabo uri ngombwa cyane gukemura ikibazo kugira ngo hatagira uvuga ngo yagarutse kubera ko yibanda ku ikipe runaka ndumva ari akazi kacu kugira ngo tugire abasifuzi benshi bahagije kugira ngo na fiche yabo cyangwa kubashyiraho bijyanye n'uko matchi zingana ko kugira ikibazo kizamo ikindi rero birumvikana icya mbere n'ubunyangamugayo turakomeza kuganira no kubigisha turera n'abatoya bazamuka ariko ikindi ibintu bindi n'abantu ni bibiri icya mbere nubwo munyangamugayo nk'uko mbivuga kugira ngo umuntu akoreshe umutima nama yumve ko akwiye kugira uhagakura ibintu bizima icya kabiri ni uburyo bwo gukurikirana kubera ko tugashyiramo gukurikirana hari nibyo tuzagerageza kongeramo ingufu nk'ibijyanye namwe ibitangazamakuru mwadufasha kugira ngo tubashe gukurikirana imipira tuyifata mu buryo buri hari n'igihe abantu bavuga ati batwibye yayizana ugasanga ni umuntu wafatiye ku ruhande rumwe hirya ntuhareba inyuma ntuhareba
nange hari nabajye bazinyohereza nkayireba nkayihagarika ngasubiramo ngasanga kugira icyo ubona koko ari ibintu bigoye birumvikana ko twongera uyo bigeze kuri vare none byo biroro ariko uko tugenda twongera ubushobozi bwo kubasha kubikurikirana ndetse nibikoresho hari uko bavugana na barubitire bo ku mpande ntago biraba byose hari giye batabifite tuzongera ibikoresho n'uburyo ariko none no gukurikirana no guhana rero ni kuko nabyo bibaho kubakoza amakosa kandi agaragara nababwira ko guhana tugomba kuzahana aho byagaragara ariko tukanabashyigikira kuko ku mupira murabizi hari ndiye tujye impaka n'abantu yaza kubireba nyuma akavuga ati burya nibeshya ura twese turi umupira wa mama ranga mutima menshi mba ndi muri stade muri metro 200 uvuye ku mukinyi ariko nkaba numva mbona ibintu kurenza ubyege habari mama ranga mutima ariko ntabwo byose byaba mama ranga mutima ntabwo byose byaba kwiba ariko tuzabikurikirana twigishe abantu bazamura ubumenyi tugerageze kuzamura ubunyangamugayo n'ubunyamwuga ariko dushyire nubwo buryo bushobora kubona niba umuntu yibeshye cyangwa harimo itetu nakamenyero kabyo ndetse no guhana dufite ibimenyetso navuga ko tutashidikanya guhana ahantu tuzabona ibimenyetso bifatika ahanda basifutura bashyigikiye bashyiremo ingufu no kubaha ikizere nabyo ngira ngo biba birimo ariko ibyo byose bigomba gukora ku buryo tugomba kumva dufite ikizere cy'abasifuzi bacu mu buryo buhagije bakarindwa n'umutima wabo bakarindwa n'ubumenyi ariko bakarindwa nuko natwe turi maso uwo tubona yabigize muri kandi ufatika tutashidikanya kumuhana Ariko twakoze ubushize ariko bidahagije ubwunganizi uko tugira ubushobozi ubwunganizi bwo buzagenda bwiyongera tuzakomeza twunganire amakipe ariko amakipe azirikana ko atatungwa cyangwa atabishwaho n'ishyirahamwe ryayo kubera ko cyane cyane buriya tugomba kubafasha mu gushyiraho amategeko gushyiraho uburyo bwiza gutoza abasifuzi gutoza abakoach ariko noneho no kureba none uburyo twafasha abafite impano ziruta izabandi aho niho dukwiye kujya natwe cyane ariko amakipe yose nategereza gutungwa na federasiyo yishyiriho ahubwo yakabaye rimwe na rimwe ari nayo yayifasha aho hazaba hari ikibazo ariko uko tuzagira ubushobozi n'ubu mu ngengo y'imari hari ibirimo hari byagiye byongeramo ntago twagengera ngo kuri kimwe ku kindi ariko harimo ubwunganizi twagiye tugena no kuriya mubona bijyanye na za ambulance zibavuna ari amamodoka kureba icyo twakongera kugira ngo tubafashe ibyo ni ibintu tuzakomeza no guhemba neza amakipe kurushaho ko ubushobozi buzagenda bwiyongera ya urakoze cyane icyo navuga nuko nari nakivuze kuri shampiyona yuko dushima ko tubona urwego rwazamutse ni ngombwa ko bikomeza ariko kuba harimo uko guhatana ku buryo umuntu ajya gukina n'ikipe yose yumva ishobora kumwumva ibyejo gasogi na Rayon Sports n'abandi ku buryo twumva ko ikipe zose zifite ubushobozi bwo gutsinda ni ibintu byo gushyigikira cyane kandi bidushimishije ko byagezweho ariko tugasaba ko discipline yiyongera discipline y'abakinnyi discipline y'abantu bose buryo abantu bitwara ku kibuga biri ngombwa cyane ko byongerwamo navuga ingufu n'amakipe yose baba uko abatoza bitwara baba uko abakinnyi bitwara ni ngombwa ko tubizanamo ubunyamwuga hanyuma ariko turumva muri rusange ukurikije uko urwego rwazamutse ariko ntago twabyigamba cyane
ntabwo turagera kure ariko ubona umuntu yabyishimira icya kabiri cyari kijyanye na mikoro na no kugumana umwanya wacu wa mbere mu rwego rw'igikombe cy'isi dufite imikino ibiri umukino wa Benin n'umukino wa Lesotho yombi tuzasohoka ubushobozi bwo kuzasohoka burahari ubushobozi bwo gukora camps burahari ubushobozi bwo kuzatumiza abakinnyi dufite hanze basanzwe badukinira nabandi beza dushobora kuzabona hagata hangaha ibyo ngibyo ubwo bushobozi burahari ntabwo dushobora kubigira urwitwazo ngo tuvuge ngo dufite ubushobozi buke butatuma iriya mikino ibiri tuyitsinda ubwo bushobozi burahari ubwo hasigaye n'ubwo mu mutwe no kwitegura dukwiye gutsinda ziriya macu ko ari ebyiri tugakomeza umwanya wacu niyo ntego